seti nazitumika munka zaza ukwateye jari bose kangabati bagashije kakanyarwanda tamwa utangambira busha ndabihurira kandi abatireho hano ko tubaye n'ukuntu twaje ni gucyo twaje twaje turabakene ariko iyo woroye ubu mutaka iyo utoroye uba nyine uri umurera umurera ni umuntu udatuye ivuga ndeko nakubita ivuga ndi nagiye ko nagiye nabira nagiye nshwanye n'umugore rwose ariko nageze ivuga ni nanjye ndavane sinzamuhamagara ubwo ni umujinya ariko ndapagasa ndagira inka karahava ndagira inka karahava nganiye n'umuturage arambwa ati rero mu mwaka wa 2016 na 2017 ngenda guhe 13 yera 2017 yinjiramo mara y'umwaka wa 2017 ngarutse mu kwa nagiye mu kwa 10 kwa 2016 ngaruka 2017 mu kwa 10 ariko ndakuguza ukuri ko narakoraga nibanyambura uretse bwa finali bashaka kunyambura imitwaro igera nko mu 9 ariko umuturage arambwa ati nudahinga niba ufite urugo ntabwo uzataha ivugande harera nahinzeyo ibishyimbo ibiro bitandatu kuri 2040 nta fumbire mu mezi 2 n'igice ndagurishamo imitwaro 32 n'ibihumbi nka 7500 by'amagande ndamvunjisha imitwaro 30 banywa 32 niba ari na 750 y'amanyarwanda indi mitwaro nyine urumva ko nahise nyinywera muri ubwo buzima nibwo natekereje guhamaga ko mba nzi nomero z'umuturanyi mu mutwe atari kuri telefone nazikoresheje ndetse icyo gihe nakoresheje n'ururimi rw'urugande mbwira umuntu nagera mu rugo abwira umugore tuvugane umuntu ageze mu rugo abwira umugore ngo tuvugane umwaka kuko umwana nagiye afite imyaka 9 ngaruka afite 10 twongeye kubyara umugore umwana dufite afite 12 ubu tuvugana rero maze kuvugana n'umugore nibwo abana ariko cyane nibo batuma umuntu ava hanze nahamagaye abana baramvugisha mbabwira ikinyarwanda baracyumva bati papa ntabwo uzaza nimeze munshakira ikisha abana bafite umwana unkunda rero ahita ambwira ati paperize ndabanisha niba rero ndatashye hari ahantu nageze mu konyine aranshima bankubita isambu bamaze kumpa isambu banyaka ikesi ya biya n'iya ni ubundi kesi ya biya sinzi n'indi kesi banyatse ariko biya ndumva ari ihenze mu bugande banyereka gutya nyine igisate cy'ifa mu cy'uwo mukobwa ngo mutumwe njye ahubwo natinye abo bantu bandi banjyanye uganda ko inkuru bazayigeza iwanjye ariko n'ibindi byaranze biramenyekana byamenyekanye bavuga ko ntazagaruka kubera nakiyeyo umuntu ariko ndavuga nubwo bavuze n'undi sinaherayo nageze ntekereza ko n'undi mugore kutakumbyaye byaranze nyine numvaga ninza nyine umugore n'ubundi nagiye tuzirana ntazagaruka ngo twumvikane bamfatira inyuma uganda se uganda kumfata ni nk'ibintu byabamaga njyewe ntabwo uganda nabaga kubera wenda ntazi iyo nzataha icyo gihe inka nziragira njyewe bamaga amafaranga y'amashiringi y'amanyarwanda bakanyereka ko gutaha n'undi nta mafaranga nabona mu rwanda bakanyereka amafaranga menshi nzajya kureba uganda bagura ariyo bane kandi kuko nabona amafaranga bamaye nkabona ubukire ntabwo nabona mu rwanda nkumva ko bitabaho naje gutekereza gutaha ariko nivugane n'umwana wanjye amafaranga barayamaga nkayasesa ariko singira icyo ngiraho bigeze nyuma nkubona tuvuganye muri uwo mwaka nari ngiye kumarayo hasuburaga nk'iminsi bitarumva aho utamurwa nubwo ntagirayo nzana byaba byiza ndatangaruka iwanjye ubu ndumva maze naje 2017 mu kwa 10 2023 urumva ko imyaka hafi 7 ngiye kwirangiza mu rwanda nta kibazo ntabwo bajya basezera iyo usezeye ntutaha njye nafashe nyir'inka ajya mu isoko rya rubaye na rwintuba ubundi baremaga ku wa 3 no ku wa 6 ibyo bangana nihawe n'abandi nasanzeho bagiye muri za 50 na kangahe niba na 7 niba na kangahe kugaruka hasi barambwira bati rero hano ko tubaye n'ukuntu twaje ni gucyo twaje turi abakene ariko iyo woroye uba umutaka iyo utoroye uba nyine uri umurera ni umuntu udatuye iyo uhamagaye umurera ni umuntu udatuye bagomba kukwica cyangwa ugataha iyo uhamagaye umutaka rero ni umuntu utuye gutura ni icy'umutaka ni za nka nyinshi umuntu aba afite baratubwira ukuntu baje zimwe ziba tanzaniya izindi ziri aho batuye batwereka n'ubuso bafite aho ngaho byaje kurangira rero njyewe bwa mbere mvuze ko nzataha ba bantu nitaga abajyanama baho
abariho bajya kubwira bosi ko nzataha. Bosi yamaga icyo kurya nyine aratangira araminagaza ku mpembo n'iyamembo. Ndavuga ni sugo niyo bosi atamembye kandi nyinshi ifite izingana yo kwisiga amavuta maye, kwisiga cyakurya naryaga ubundi ibiro 40 mu kwezi, ku munsi cyari ikiro bagashyiramo 10 bya maka. Ariko kubera ko bosi wanjye yamye nayo maje kunywa ko nzataha, natangiye kujya mwereka ku bukoryo bwo kujya mwiba inzu nabagamo yari ihema. Naziyemo bari kubita umuhoro nkaretse aturo kugira ngo mbone uko njyewe naka ibindi bintu. Nama ihema ryabaga ririmo imitwaro ine yiyongera ku mafaranga njyewe mfite. Biza kurangira bosi rero amvumbuye kubera y'amakuru babantunganiye nabo barayamuha. Kugera bihagaritse isafuriya yatekagamo ndayipfumura ntiyamindi. Biza kurangira none njyewe maka anegera kujya njya kurya kuva nka hano nkajya kuri sitade. Kandi ubwo ni ahantu h'ishyamba mu bihuru. Ntekereza ko njye bazamfatira nko mu kibira n'ahantu h'igishanga. Nahura n'abanzi bari kuvuza guke cyangwa nambuka bakamitana. Kujyayo ndabyanga. Maze kubyanga bose arangiza arambwira ati noneho guma aho ngaho umwana wongera ajya abizana. Mara kabiri umwana we atabizana. Atabizana ndavuga nise undishwa n'inzara. Nta telefone nyarwanda nari mfite yahamagara inaha. Na na telefone yindi ya bosi natunga yambwira gutunga ingande nka yanga akambwira ati ubwo niba rutayitunze inzara izakwica. Naje gukurikira rero naje gufata umwanzuro ndavuga none kwa bosi hari idini bita baranje bo mu Bugande ni ibintu byemewe guterekeza nyine amayoka. Abana uwo muntu nambwira ati rero nujyayo ukaryayo ntuzataha. Byaje kurangira noneho bosi yajya ngo ninjye nkagarukira ku muryango nkora mu irembo sinjye mu rugo niba ari amafaranga yansangisha hanze. Bose ageze aho noneho umuntu arambwira ati naza gushora inka ubundi buri cyumweru bashora inka ari mu Rugande bazitera umuti w'ikirongwe. Ikirongwe rero iyo batagiteye inka zikakigeze zitwara icyo bita igifurutwa cyangwa se ubukomangwa. Ni bya bintu biza bikarya inka gutyo ugasanga urugo rwashizeho. Umuntu arambwira ati wowe niba aza gushora wange ubihorere. Nibwo bosi yaje kuza kare mu gasheshe nyesekare turagambana. Ubwo rwahindutse uriwe murumva ko twinjiye Ubugande neza. Noneho tumaze kugambana ndamubuza nti bosi isene zanjye uzine? Isene zanjye akangambira ko atazine. Ukazireta sangapi cyangwa ukazireta sangahe? Bosi akangambira ati ninzanye kiro mvuye rubare cyangwa rw'intebe ninzi kuretera. Ndamubuza nti se bosi wowe wazindumbiye nyiciro naza kuzikoza ace ko ninda gukwata sete nazitumika munka zaza gukwata yo ryari? Bosi akangambira ati wagashije kakanyarwanda utangambira busha. Ndabihurira kubera ko ya magambo wa mu shije yambwiye w'umutaka ndagamba ndavuga ibyo wangambira n'ibirungi. Bosi noneho ubwo muntu arangambira ati bosi yaza guhika kunka yaza kukubuza ibyo yakubuza ukumva bidahika ku byo wamubuza uze kunejera. Ubwo njyewe yari naje kumubuza angambiye mubujije mbona ntabihuriye. Arambwiye ati wowe nuza kunejera ukaza gutambura ukabona atakugarukamo ngo ugarukanye ukwate munka cyangwa se uzirishize waba wakwata gusha cyangwa se yaba yagushyikira. Nakoraje naje ngiye bosi kuza turagambana ambwira kubi nanjye mubwira mabi ndanyejera. Nahika mbere bosi yaza kungarura kuno nyiciro wa kanyarwanda waza ukwata munka nyiciro waza ukwata izeta zawe kubera ya magambo wundi yambuza wabayo naza guhurira ko ningaruka ndabanemere guhembwa. Ubwo nza no kumva ngiye nambuye bosi natuma umuntu ati nyeciro waza ukwata sete munka ukaza kugaruka munka. Na nimbihura nagamba ko ibyo yangambira wa wundi ari bizima. Naragarutse ninjira munka nahika munka nyeciro sinahika munka nyeciro sinajya guhika munka ndatuza kare kare nyesekare naza gutaho kabuyi nimfata umwojo nimuhitsa ku mashiga natega kabuyi tasete nazitumika munka zaza ukwata yo ryari? Bose akangambira ati wagashije kakanyarwanda utangambira busha. Ndabihurira tasete nazitumika munka zaza ukwata yo ryari? Bose akangambira ati wagashije kakanyarwanda utangambira busha.
ndabihurira ninza na umushija ise ni mureta munte munte ni mugambira ati mushija we izintu zirebe cyangwa zirumbe nge nanyujira naza gukwata insete kwa bosi naza kuzivunja kugira ngo nge amanyarwanda gahije mu mushaho yanjye ninyakwata mu ngaro naza kugikora cyo ariko ibintu byanjye nkaba nabitumika hare kugira ngo ninza kuza gutambura nze guhita mbikwata naza guhita nsiga umusija munte naza gutambura n'umwejo we namubesha ko namuzanira amabega akayibona nkahe namubiha nahita murira nahita nyejera naza kunyejera naza guhika Rwanda nyeciro naza guta isimu nabaza abashije bahika Uganda bakangambira ko bosi yahika munteze akambuza ati umunyarwanda yaza kae umunyarwanda kaza gukwata isente yaza kuzijana kuzivunja tiyatagaruka munte twe tukazirwa nyeciro none zizangape biza kurangira umugiga antumijeho isimu ni mugambira amazima ati imitwe yanjye ukayika Rwanda nagaruka Uganda umushije akangambira ati nimika Uganda nahika munte yaza kundetera isente zanjye nayanga namara kuyanga umushije nakoreraga wa Rwanda akambuza ati waza kugenda waburace tumuzija umugiga wantumikira naza Uganda yamfata kubi naza kunyejerera nayigaruka Rwanda ati waza kugaruka munte se nkakuretera isente ati wapitika ikasete ati mwakongera isente zahika kurunge nibyo baza kubigamba nakumva ntabihirira naza guhita mbyihorera ubice rero nashaka kugamba ni uko ibyo nari ndimo atari byo nagarukamo kuko ibyo nari ndiho byari bibi naza gukora bizinyo ari byo bigamba kurunge ayo niyo makuru naza kukugambira nuko ubuzima bukaza gutambura